Bosco Tour du Rwanda yakenshi ndumva ari nk'inshuro ya 13 yijemo. Umuntu yavuga ngo ni Tour du Rwanda ku ruhande rwawe imeze gute? Urebye ni Tour du Rwanda ku ruhande rwanjye imeze neza, nariteguye. Niteguye kuyikina mfatanyije na bagenzi banjye duhesha igihugu cyacu ishema. Imyiteguro yagenze ite ku ruhande rwa Team Rwanda ndetse na Bosco ku giti cye? Urebye twiteguye neza, baradufashije ibyo twe dukeneye byose, tuve mu marushanwa atandukanye, urebye Tour du Rwanda twiteguye neza. Hari amazina akomeye y'abakinnyi bamwe na bamwe bahari mugiye kuba muhatanye, hari icyo mwaganiriye n'abo buryo muzajya mubacenga cyangwa se nabwo ngo mubakwepa mu buryo bwo kugira ngo muzitware neza? Urebye muri make Tour du Rwanda ni Tour du Rwanda giye hayi nyine itoroshe, buri wese hano mu ma ekipe bashaka mayo jaune, turi kugerageza ku giti cya tugashaka mayo jaune, twayibura tukagerageza gutsinda ma etape no kwegukana imyenda za Gerempere bene nk'ubwo buryo. Bosco watwaye Tour du Rwanda ariko ntabwo wenda ava ngo ni muri iyi minsi ya vuba, hari niyo watwaye wenda bamwe bari gukina uyu munsi batari binjira neza umukino w'igare. Umuntu yavuga ngo Bosco uyu mwaka we ku giti cye intego yinjiranye muri Tour du Rwanda ni iyihe? Urebye intego yanjye ku giti cyanjye mfite ni ugutwara ama etape, byibura nkaba nahatwara etape imwe cyangwa ebyiri. Indi ntego yanjye ya kabiri umwaka washize nabaye wa kabiri kuri Gerempere muri mwaka, Imana imfashije nshobora kuyegukana. Murakoze. Rwamagana ni itega iki munsi? Ikintu twavuga abanyarwanda bakomeze kudushyigikira, natwe ntabwo tuzabatenguha. Murakoze. Amahirwe masa. Murakoze.